Kuko muri icyo gihe abagore bafatwaga n'abakozi bo mu rugo cyangwa sabarira abana n'abandi bose bakora imirimo yo mu rugo. Mu mwaka w'1999 umuryango witwa Socialist Party of America wateguye umunsi mukuru w'abagore ku itariki 28 Gashyantare wizizwa mu mujyi wa New York. Mu bitabiriye uyu munsi harimo abagore batatu baturutse mu gihugu cy'Ubudage barimo Clara, Kate hamwe na Paula Tied. Abagore uko ari batatu bari bahagarariye umuryango urengera inyungu z'abagore mu Budage wari uyobowe n'uyu Clara, ene wahanaga amakuru n'abo muri Amerika ababwira aho bageze bashaka uburenganzira bwabo muri rusange. Reka turebere hamwe uko umunsi w'umugore wizihizwaga ndetse n'uko wabayeho. Reka turebere hamwe uko uyu munsi wo kwizihiza umunsi w'umugore wabayeho. Mu mwaka w'1910 ubwo hari hateranye inama yitwa International Women's Conference yahuzaga abagore baturutse imihanda yose no mu bihugu binyuranye bose baje kwiga ku iterambere ry'abagore, nibwo iyo Clara twavuze haruguru yafashe iya mbere abasaba ko uyu munsi wajya ubaho buri mwaka, aho yasabye ko wajya uba umunsi ngarukamwaka. Igitekerezo cya Madamu Clara cyaje kugirwa neza mu bandi bagore maze gihera mu gihugu cy'Uburusiya ku itariki ya 8 Werurwe mu mwaka w'1917 atangira kwizihiza uyu munsi wahariwe abagore. Ibyanatumye isi yose kugeza n'ubu ngubu yizihiza umunsi w'umugore ari nawo n'uyu munsi turi bwizihize. Mu mwaka w'1977 inama y'umuryango w'abibumbye izwi nka United Nations nibwo yemeje ku mugaragaro ko tariki ya 8 Werurwe ari umunsi wahariwe abagore ndetse ko ugomba gufatwa nk'umunsi udasanzwe kandi ugomba kuba mpuzamahanga. Inzira y'uyu munsi rero nubwo itari yoroshye, dore ko ibihugu bimwe na bimwe bitabonaga kimwe uyu munsi by'umwihariko ibihugu byubakiye ku mahame ya Islam. Gusa buhoro buhoro uko iminsi yagiye ishira bose bagiye babyumva ndetse uyu munsi unateza imbere igitsina gore nk'uko uyu munsi turi kugenda tubibona. Ibyatangiye ari igitekerezo cy'itsinda ry'abagore bashakaga uburenganzira bwabo baturutse muri Amerika ndetse n'Ubudage, aho bari bayobowe na Madamu Clara, byagezweho ndetse binaba mpuzamahanga umugore ahabwa ijambo. Kugeza ubu abagore bageze kuri byinshi bikomeye babikesha kuba barahawe uburenganzira bungana n'ubw'abagabo. Reka mbonere yo kubifuriza umunsi mwiza wahariwe abagore kuri mwese mudukurikiye. Akabura ntikabonekere n'inyo.